murabizi neza ko mu minsi yashize ku itariki 22 umusore witwa Donati yatabarutse cyangwa se yakoze impanuka kuko kuri uwo munsi ntabwo yari yakava mu mwuka. Ku itariki 22 nibwo yaherekeje Theo mu gihugu cy'i Bugande. Benshi murabizi kandi mwajya mukurikirana, hanyuma abari we muri iyo mpanuka urokoka aho bari kumwe n'abandi 4, hanyuma biza kurangira nawe agiye mu bitaro, ariko nyuma birangira amaze kwitahira. Hano rero aho twaje turi ku bitaro bya Byumba, aho twaje kuba twamuherekeza neza, tukamuherekeza nk'umuntu wakoreye Imana. Hari abakozi Imana benshi bagiye batandukanye, ndetse navuga yuko uwakoreye Imana ntabwo aba yarakoreye ubusa. Iyi ndirimbo rero bari kuririmba niyo ndirimbo Donati yakundaga, akaba ariyo mpamvu bahisemo ko babahezaho. Bavuze ko Donati ariyo ndirimbo yakundaga kuririmba cyangwa se abwira abantu ko tuzataha. Kugira ngo rero murabibona, niha rwose muraza gukomeza muyikurikirana uko dushobojwe kose. Kuri ibi bitaro rero tuba mucyategereje mu gihe bari kumwambika cyangwa se bari gutegura umubiri we kugira ngo abe yaherekezwa neza. Kuri ubu bari kumwambika. Ngira ngo rero byinshi mwajya mwemenya kuri Donati, aho ku munsi w'ejo Pasiteri Eugene nawe yashyinguwe ndetse agashyingurwa nk'intwari. Uyu munsi rero n'ubundi hano i Byumba turategereje, n'ubundi tumuherekeze, n'ubundi umugeni aratashye nk'uko uri kuririmbwa muri iyi ndirimbo. Ngira ngo muri ku Byumba hari abakozi b'Imana benshi rero bagiye batandukanye, aho hari ba Pasiteri Fanny na ba Justin bayongwe n'abandi benshi cyane baje kwerekeza umusore Donati. Kugira ngo murabibona mukomeze gukurikirana. Barabyumva mu ndirimbo bari kuvuga ngo umugeni aratashye, kandi koko nibyo, utashye yarakoreye Imana ntabwo aba navuga ko yarakoze ubusa. Kugira ngo rero mubikurikirane ntabwo rwose turakomeza kwibagazaho. Murabibona aho ngaha turi ni ku bitaro, n'ubwo turi kumwe nshya mbibabwira aho
bari kumwambika kugira ngo agende neza cyangwa se tumuherekeze neza. Gracias.